Reka twongere tuvuge kuri rino jambo abantu benshi bakunze kubaza cyangwa se kwitiranya. Ijambo riba mwaturane ibyaha byanyu kandi musabirane kugira ngo mukizwe. Gusenga k'umukiranutsi kugira umumaro gusenganya umwete. Kugira ngo mukizwe. Mbese mwaturane ibyaha byanyu kugira ngo mukizwe. Rino jambo ngikuha ibisobanuro utazemera n'abaze kudusubiza kuri ano magambo. Mwaturane ibyaha byanyu kugira ngo mukizwe. Ese iyo twatuye ibyaha byacu nkabibwira umuntu ngo mba mbonye agakiza ko ubu nkaza nkababwira ngo nagaza nica nagaza niba nagaza nsambana nagaza nsinda cyangwa reka turebe ko nagaza mbikora tuvuge ngo nzambikora nzankora ibintu byose none mwendata mbabarire ese kubyo mvuze gutyo aho ngaho harimo agakiza. Bibiliya ntabwo iravuga ko agakiza kakirwa gutyo muri ubwo buryo jamais. None kuza nkababwira ngo nza niba cyangwa ngo nza mbesha ku mumbona nza nkora igitangaza si ukubesha cyangwa ku mumbona ku ngira inabi mbe nino yo kwa Satani none mumbabare ngira inabi none inabi nyine ndumva ko ari inabi aho kuba mbabwiye ko nyigira irahinduka ubugingo uhoraho cyangwa nkaza nkababwira ati si ikinyoma mugana w'abanyamurenge ariko ndabaza ngo si ukubesha ngo azakozaho nza nkozaho none uko aho harimo ubugingo uhoraho iyo si yo nzira yo kwakira agakiza muri bibiri kuko nshaka kuvuga kuri rino jambo kugira ngo mukizwe hari abantu mwaturane ibyaha kugira ngo mukizwe ntaho rero tubona kwatura ibyaha ko bizana agakiza neva ahubwo icyo bibiri igaragaza inzira yo kwakira agakiza mu butumwa bwiza mu rwandiko rwa Baroma gice cumi n'umurongo wa cyenda havuga iki hagaragaza kuko niwatura ko Yesu ari umwami kwatura Kristo ukabyizeza umutima wawe uzakizwa kuko umutima niwo muntu yizeza akazatura donc ara mu ijambo mu kigiriki bakoresha ijambo homologeo agree with nicyo kimwe nari yo muri first John 1:9 Yohana wa mbere rimwe no kwishimira nabo byose ndetse bakoresha ijambo homologeo donc ni ukwemezanya n'Imana iyo nzira Imana yaciye ko ariyo nayo izagukiza ni ukwemezanya n'Imana umurimo wawe gukoreye wa Kristo mu mutima wawe then kuba wemeye icyo ko nta n'agakiza kabonerwa ari muri Kristo gusa donc nawe ariwe wizeye mu yandi magambo ndemezanya nawe Imana iyi nzira waciye ko ariyo igomba kunkiza uku niko kwatura Jesus si ukuza gusa ku mugenzo unatuye ngo Yesu none ngo ubwiza bw'icyo ukaba unasubiyeyo no ni icyo gikorwa gikorerwa imbere gihereye mu mutima wawe ubugingo bwawe urumva iyo niyo nzira kwakira agakiza ntaho tubona kuvuga ibyaha kubizana agakiza ariko hano Yakobo avuze gute twarebe icyo ni kimwe icya kabiri mvuga kugira ngo tubanze turebe iri jambo nimba kubwira umuntu ibyaha ari byo bimpesha agakiza ngakizwa none aho ejo iyo ncumuye nasanga umupagani ku buryo kandi nsubira kugaruka ngabwira umuntu ngo mbabarira kugara noga abantu bagafata wa mugenzi ugahora basaba imbabazi ukaje kugira umuntu mbabarira noga dukurikize kandi ijambo ryavuze kugira ngo umuntu akizwe none uyu munsi ndagusaba imbabazi z'ibyaha nakoze ngakizwa hanyuma ejo nkazusanga akizwa se ejo ubundi ni ukuvuga ngo haba kuvuka ubwa kabiri n'ubwa gatatu n'ubwa kane donc birakomeza kuko iryo jambo mwazabiva ngo yango duhora dukizwa nimba rero duhora dukizwa duhoraga tuvuka ubwa kabiri ubwa gatatu ubwa kane bikaba kontinuere yesu akazuzu tukoresheje za miliyoni na magana angahe zo kuvuka naho nimba habaho kuvuka ubwa mbere no kuvuka ubwa kabiri aho umutekereza mwiki icyo ni ikindi icya gatatu tureberaho ese none ubu nyine kwavuze kwaturira n'umuntu mwaturira n'ibyaha byanyu umva ni abantu ni ukuvuga ngo impande ivuze ntarabwira umuntu ngo ibyaha byanje cyangwa ntamubonye nitunganye ntajuru noja kuko iyo nimba ariyo kriteri yo guhesha umuntu ubugingo havuze ko kwatura n'ibyaha ntabwo wavuze kujya gusaba imana imbabazi wenda tuvuga ati utabonye abantu gusaba imana imbabazi ntiyavuze gusaba imana imbabazi havuze abantu ni ukuvuga ngo rero utababonye ntajuru sore ntabwo ari ukuri iri jambo Yakobo yavugaga gusabana imbabazi hagati yacu twebwe abantu igihe mwakoshezanyije hagati yanyu cyangwa se nagushumuyeho cyangwa nakoze icyaha ikintu cyakubabaje njyewe nawe urugero ndakuhemukiye urugero
ndagusebeje urugero hari ibintu ari nagukore byakubabaje urugero byinshi kuye nyine umuntu akore undi bita ibibabaje cyangwa ibyaha mu yandi magambo kaza akagusaba imbabazi ni imbabazi zo kugira ngo tubabarirane hagati yacu twenyine abantu ku muntu ku wundi ariko apana imbabazi zihesha ubugingo si n'imbabazi zo gusaba imbabazi ko watakaje agakiza oya ni imbabazi zacu nk'abana b'imana tukababarirana tukabana neza mu mahoro nicyo kuko bibiliya y'icyongereza yo ntanubwo ivuga nk'uko ikinyarwanda iravuga ngo confess your sin to each other so that you may be healed. Confess your sin to each other so that you may be healed. Ni healed ntabwo ari saved. Akoresha ijambo healed mbese ni ugukira kw'imitima ntabwo ari being born again ni ugukira kw'imitima healing of the soul gukira nakomeretse nari nababaye nari nakugaye nari nakurakariye none wasabaga imbabazi ibintu bikagenda neza cyangwa njyewe nazigusaba bene uko urumva rero niko kwatura zanyu kugira ngo mukire imitima mubane neza urabona iyo wambimukiye mukanya nk'ukuntu wabwiriza cyangwa ukicara twaje twashwanye nawe n'urugero cyangwa arikiye twakuzanyijeho mukanya ngasanga kurasenga kuruzuzwa kuratera za haleluya hari igihe ntubu bitumfasha ariko urabona iyo ntarwikiye ko rwaje cyangwa hagati yaje nawe nibyo navuga none nagutegera cyangwa nje ibyo navuga wowe untegera gutyo cyangwa no mu mibanire yacu twahura tugahoberana ntiduhurane ngo duhungane cyangwa dukwepane cyangwa turyajyane ibyo rero kukubabarana ni ukugira ngo bishyike ibyo byose hagati icyo gikuta cyose cyoza hagati yanyu muri ubwo buryo tubane neza mu bumwe bw'abana b'imana n'amahoro n'urukundo kuko nibyo twahamagariwe numva rero nicyo Yakobo yavugaga ni entre abizera ni ugusaba imbabazi z'imibanire yanyu neza ariko si imbabazi zo ko watakaje agakiza habe nubwo ubunyine ubunyine ni ugucumuraho impande ikavuga ntaragusaba imbabazi nuja mu ijuru kandi nakoze icyaha rwose naguhemukiye none se ari wowe uhita uvuga ati ngo noneho gatuza tubikora oyaye ntitugomba kubikora si ibyacu sio twahamagariwe ariko natanze urugero biramutse bibaye utaragusaba imbabazi wogenda kubera ko ubugingo bw'iteka ntuba wabutwaye kandi niyo kubwira ngo mbabarira ntuzi ubungarurira tuzi umva ubugingo bw'iteka kuko ntabwira icyo ukora gusura mbabarira tubane neza sifini kandi tunabashe gukorana neza nkabera nicyo urumva rero izo nizo mbabazi rero za hagati yacu si imbabazi zo kuduhesha ubugingo cyangwa nk'aho twabutakaje ni imbabazi z'imibanire myiza hagati yacu nta kidasobanutse ko tudashaka kumva ntimutabyemera namwe musubize ibibazo nabajijemo hari ikindi nabonye bazanamo ngo se ngo Yakobo yavuze ngo uzo gucirwa urubanza mucangwa ibiki na biki none kera abantu iyo bagahita babyumvira mu kurimbuka ntabwo imanza zose zivugwa muri Bibiliya ari zo kurimbuka tubonamo imanza zibiri isezerano bisha hari urubanza bagenda bazigira nyinshi bavuga bati kubera ko urubanza Kristo yapfuye ku musaraba yikorera ibyaha byacu ngo ni urubanza rumwe urubanza rw'ibyaha ngo byahaniwe muri Kristo ariko si byo nshaka kuvuga ndavuga kubizera byo biritwereka hari urubanza rw'iteka ariko biriza yita ni intebe y'imanza yera intebe y'imanza yera mu cyongereza bayita ngo ni Greater White Throne Greater White Throne ni igenda ni birebana n'urubanza rw'iteka cyangwa se guhana abanyabyaha twebwe rero ntituri muri abo nicyo gituma bibiliya ivuga ngo abari muri Kristo Yesu ntateka bazacirwaho bibiliya nziza yivuguruza ubaye utaryemera kuko bavuga ngo yenda ni ukurimbuka Yakobo yavugaga biba bivuze kuko abari muri Kristo Yesu bazarimbuka ntiwa gusura rero kuvuga ngo abari muri Kristo Yesu ntateka bazacirwaho iryo risibaga muri bibiliya no urubanza rero rw'iteka rurebana n'abatizera twebwe abari muri Kristo tateka tuzakirwaho hanyuma ikindi kivugwa hakabaho urubanza icyubiriza itabwo n'intebe y'imanza ya Kristo tubona mu zandiko za Pawulo mu Baroma mu Korinto yabivuzeho intebe y'imanza ya Kristo ariyo yitwa Judgment Seat of Christ cyangwa se bema mu Kigiriki nk'uko mwuko yagiye mu Kigiriki ya kuko isezerano rishya ryanditswe mu Kigiriki intebe y'imanza ya Kristo ntabwo ari ibirebana no kurimbuka no ni imanza cyangwa se ni urubanza rurebana n'imirimo ibyo mwakoze abizera hano ku isi ni urubanza ni ibijyanye n'ingororano n'amakamba apana ibyo kurimbuka
kuri ngo rubanza dutegereje nabwo si mu rubanza it's about reward umva niso rero muri Kristo ntarimo kurimbuka byo mubimenye kubizera ntabuhari eh sizi kintu twabarengereza ngo umwuka avuga yeruye yuko umunsi w'imperuka abantu bazagwa bave mu byizero babite ku myuka iyoza n'inyigisho z'abadayimoni eh ngahumva ubundi hariho doctrine y'Imana akaba niza abantu eh akaba niza satani satani zose zihakana Kristo tuwe nk'uko Isilamu n'izindi za satani n'abadayimoni n'ibintu byose birwanya Kristo hakaba n'ibyo abantu usanga bemera Yesu yego ariko bakagenda bashugeka mu bindi byabo donc ibyarubujije rwaruvange ubyarurujije kibi bya abakristo gatoya kazabana katunyira kwa Maria ibintu nk'ibyo ngibyo nibindi bintu bagatu bagenda bashomekamwe n'urugero eh donc ibyo ni by'abantu bagenda bivanga Imana rero nimwe ni Kristo Yesu ari we ubonerwamo byose ya mwami umwe n'umukiza umwe waduhindukiye ubwenge gukiranuka gucungurwa no kwezwa akaba ari we dukesha ibyo byose niwe imbaraga zacu niwe bugingo niwe gitambo niwe mutambyi urumva rero niko kuri niyo doctrine y'Imana mbere rero ko tujya kurira ijambo Paulo yaravuga kugwa bakava mu byizerwa ntiyavuga kuva mu salvation yavuga kuva mu nyigisho z'ukuri true doctrine bakavangirwa ya bakita kuri myuka iyoza inyigisho z'uruvanga nizo yavugaga zivangira abantu abizera ariko pano kugira ngo bavuye mu gakiza none se abakristo wewe tubona ko abantu bizeye Kristo ari benshi ku isi ndavuga itorero rya Kristo tureka abapagani ariko se ubona bigisha bimwe tuzi ko harimo uruvanga ivanga Abraham bazaje kukubwira bagira ngo yego ariko ngo Abraham sizi ukuntu azaje ndamushogekamo ngo niwe Eliya wari warahanuwe kandi biri nta imvuga Eliya wari warahanuwe ni Yohana umubatiza Yesu yarabivuze ariko bakanga bagashomekamo Abraham ko yari yarahanuwe bakabihuza ngo n'amatorero arindwi ngo itorero niba ryakanga isinzi amenya ukuntu baza ibintu bimwe bitabaho aho nta Abraham wa muri Bibiliya aho bagasubira kandi ukasanga nabo nk'abadivantiste bakemera Yesu ariko bakazijyana abantu ira ku isabato mategeko 10 ya ku isabato ku munsi wa gatandatu isabato yari ni posho yego ariko hari musanano rya kera umva rero izo zose kandi ntibahakana Yesu abadivantiste yego pemera ko ari umucunguzi wabo ariko ndori iyo bagiye basubiye mu z'amategeko uko rero ni kuva kuri true doctrine inyigisho nzima inyigisho zireme cyangwa se doctrine y'ukuri doctrine and teachings yes inyigisho z'ukuri nawe nusoma mu gitabo kizakuzwa n'intumwa haravuga ngo intumwa mbese ngo zahoraga ngo bigishe inyigisho z'intumwa cyangwa se apostles doctrine cyangwa se doctrine y'intumwa niyo ngiyo rero nubwo buntu bw'Imana bavuga ari we Kristo Yesu tarinde izina duherwa mu gakiza usize izina rya Yesu nanone byanditse mu chapitre ya 4 ariko iyo rinde nari mvuze byanditse mu chapitre ya 2 ngira ngo 41 cyangwa 42 kaho urumva rero izo rero yavugaga ni about inyigisho ikimenyimenye kibihamya sa magambo yanje usome mu rwandiko rwa mbere nyine usanye ahatangira rimwe no kuri gatatu niyo yatangiye amubwiye ahihanangiriza Timoteyo uyu wazanye ngo agume muri Efeso wo yihanangiriza abantu kutigisha ukundi urumva kutigisha ukundi abo ni bande yanangiriza kutigisha ukundi ni abakristo kutigisha ukundi nuko ko kinyume na doctrine y'ukuri Bese nawo nusoma nka Bibiliya y'Icyongereza ureme nka za New King James n'ibindi. Iyo baravuga ngo babwihana kutigisha another doctrine. Urumva n'indi doctrine kutavanga. Eh nawo rero hano avuga ko mu minsi y'imbere hazaza inyisho zivangira abantu ziyobza. Ibyo nibyo byizerwa rero ntabwo ari agakiza. Kutakaza agakiza. None se singiye twa tuvuga ngo agakiza ni ubuntu wari kwishura turarikorera. Tekereza ko agakiza katagwishije runaka. Cyangwa ngo turabana b'Imana dufite ubwingo ariko ntiturabera cyangwa ntiturabakiranutse iyo sinyifuje tuvangira kubera iki kuko baguse munsi y'amategeko kwipima ukabona ntawe uruhaba ntamukiranutse ukizera icyo ariko ntiwemere ya doctrine y'ukuri yakugize umukiranutse kiyumva nizo byibyaza bya Timoteo iyi yanangiza kutagira kutigisha izindi doctrine ndetse nakomeza munsi ugeza ku murongo wa 7 uje kwasoma rwandiko rwa mbere rwa Timoteo avuga ko bamwe babivuyemo ngo baba bigisha amategeko kandi batumvisha amategeko avuga arabavuga ko ibyo babigisha bigisha amategeko si ibintu gabije ubunye ni ibintu byahoze uze kwasoma bamwe babigira bigisha amategeko batumvanisha amategeko avuga biranditse mu rwandiko rwa mbere uje kwisoma urumva rero niyo doctrine yavugaga cyugenda kivangira kandi ubu nisho gihari cyaravanze ubuntu n'amategeko uruvanga vanga abantu baravangirwa yes
kusanga umuntu n'umwana w'Imana ufite ubugingo ariko urimbuka kubera iki yipimye imbere y'amategeko yataye ubuntu kandi atabuhakanye hakiya yemera Yesu nizabindi wazuzana z'umagarati birasa ni ibingibi nturuvange rw'abigisha b'inyuma yavugaga eh batemera uko kuri kubuntu cyangwa si urebye nk'ubu nyine usanga amatorero ya Kristo niki urumva bari yongiyo ngiyo mategeko abandi bari aranigeze kuja gusengera umunsi umwe bamatwigisha umuvumo nararakaye atanjye ntafite mu ijambo ko nanicaye hagati turabashitse bamamaje muri Deuteronomy yere kubuntu abakristo bavu ushaka kuzavumwa udatanga iki cye 10 aja mu miganura saba inzu zose ni miganura aja no mu biki na biki tamatsuko taza seruka mu isezerano rishe areba bagaratia gatatu no ku 13 harabango Kristo yadukuye umuvumo uterwa n'amategeko umuvumo iyo cases yadukuyeho ah kanuva iyo tero ryaza rivuga iyo ntijya Kristo rifite bibilia kandi karigisha abakristo ariko mvi yabajanye kiyumva ariko ntaharu wabagereza ku musaraba ko twakuye umuvumo pi abajanyiriye ni bibili imwe two message one bible two message mugani wa missionary Dennis niko akunda kuvuga umugabo muzu twigisha no muzungu one bible two messages ngiyo gusanga ni bibiri imwe ariko ifite messages bibira ko abantu tubabimenye koma bakavanga vanga aho cyangwa ugasanga amatoreramo ni za karande ni nyasi na abadayimoni twabayemo bena makanisa donc ni kintu cyose ni pepo yaje gukora ubukwe ni pepo urugendo akabona pepo mu rugo rw'iwe pepo abana barwaye pepo amapepo donc ntabona umukiza cyangwa imbaraga za Yesu cyangwa z'umukiza donc agarura gusa ubuzima ni amapepo pepo eh untura musabanta mapepo ungina mapepo ni utuye ushaka kubuza ubibona nzo twabaye mu bantu esha wagusigara uja kubwiriza cyangwa gusenga ngo twadushaka abantu bazenguruka kanisa bateriza hari uyu munani n'indirimbo zinga uko amapepo ikirere bakigatiye amapepo none wowe umve ezari nyishu nyabake nyishu zitavuga umukiza wacu n'imbaraga ze n'ubutware bwe mwitorero ahubwo tugahora twumva abadayimoni urumviza atari nyishu z'abadayimoni eh aho abandi bari mu mivumo abandi bari muri za karande nibindi bisa nk'ibyo ngibyo uzitiki yurezo kuri kwa Kristo icyo kintu rwose twageze ku mutima uruvange rw'inyigisho naho nyine hagati mu mategeko naho batuye kwanga amategeko cyo tuzarira niki ti tuzatuba ba Kristo izanyisho z'uruvange rw'amategeko tizemera ko turabanyabza turabakiranuzi turanabera twoja mu juru never kandi ntizemerera mu Kristo nano ko ari umunyabyaha ngo yigishwe nk'umunyabyaha yasobanuza Yesu oya Nisho utima woja mbanyamategeko kwa mbubu gara mge kubigisha kaba pagani wataratizuko. Wora akara uva nguwa basuzugwe wigera nisho. Aho kano oge tisawa na hakiwa zutimura wanyo za mngara kiliko. Leka tugani nkawa kila anusi avera wazera nenge Kristo yoza mwoja mwuzu. Na hiyo nti wori gemere. Umifarelo. Mkuko na hantu mwuri kazengerele bashirwa beze ringa kuja mwuri bomboni. Nturi muzima kandi nturi waremye ntucikanye kandi nturi muzima twakora imirimo uraho nyine muri kaze muri koma cyangwa muri bomboni cyangwa uri muri kaze urarwara indembe idini ridushira kuba indembe eh titwakize twavuye mu rupfu titwakize kandi ndituri ahantu titwari mu barimbuka na ahantu nyine nanjye tubenye ko mpita ni bene uko urva rero ikindi kintu gitangaje imana babaraga niba mutari mubizije ubushize negeze kuganaho na debate n'abayisilamu ngo nibabwiriza abayisilamu usanga ari kintu bemera mana mbabarira ku kindi nico kintu bubakiyeho barakubwira ngo uyu koze cyangwa imana ni nyembabazi ngo uyu turagusaba imbabazi ngo ikakubabarira ngo nuko ngo turabantu ngo twibonaho ibyiza ngo nibibi ngo ariko ducumwe ngo tugasaba imana imbabazi nuko abayisilamu bizera ndabarahiriye Sinari nzi ko makanisa twakuremo nayo afite inyigisho za Kiislamu sinari mbizi rwose byaranyumije ntabimenye ndatangara ati kumbe yose amadini namwe bahuriye kutemera umurimo w'umusaraba rwose ese mwene data uzi ko habaho icyaha n'ibyaha yes arabivuga ngo umuka azabamenyesha iby'icyaha muri Yohani 16 kuko atavuze ngo iby'ibyaha akavuga ngo iby'icyaha uzi ko habaho icyaha n'ibyaha Uzurabizi uzi ko abaye cyakicisha n'ibyabiticisha rwandiko rwa mbere rwa Yohana 5:16-17 urabizi ubitubwire icyakicisha n'ibyabiticisha bivugwa eh ikindi
utegeza ngo uyu mukristo yakoze icyaha cyacyo ararimbuka kimwe n'utizera utizera iyo ari mu rufu uwizera ari mu bugingo none se bibaye ari kubona ugukoresha no kutagikora ari wewe n'abapagani mwese mwurimbuka kuko ibo batuye mu buzima bw'ibibi yego nushaka wowe ntukihatuye ntugukora ibibi kujya kuwishaki ariko n'ubu wabiresi gutura mu bibi n'ubu ngubu umunsi kuwundi uzibonaho none se rishobora kuba nakubajetse n'ibyaha bingahe byo urimbura umuntu bazarimbuka kubera ko bafite byinshi wewe ufite bikeya nishake kibe kimwe nishake kibe icyo utagambe nishake kibe icyo ugwamo wewe uje kandi ndagira ngo kubaze kino kibazo kidusubize niho tuzogana neza tukumvikana wewe ko wemeye kuzucumura kandi nzi ko wizere ku Imana mbabarira nushaka tube tuyihagarise si tuyirwanje nushaka tuyishire muri parenthese wewe ngahe tubwire Yesu aje utarasaba imbabazi woje worimbuka ufite ubugingo buhoraho woje mu ijuru nicyaha gute tubwire ukuntu woje mu ijuru ijuru ryabera ufite icyaha tuvuge wivye cyangwa okay wenda kwiba nti wo kwiba tuvuge warakaye cyangwa watukanye cyangwa wabeshe wende cyangwa icyaru nakawugwa kuko muze ngo kino harige uvuga ngo kino wese tuzugikora kandi birashoboka nyine kutazugikora ariko hari kindi wogwamo ngaye tubwire kuko sinirwa ngo utondera ngo kino kuko urambira umutima wawe utekeza wogwamo cyangwa wibonaho cyangwa kugizwa ngo reka nsenga saba Imana imbabazi hari icyo uba wishinja wewe kandi wenda wicyo wishinjeje sito no banishinje naje ari kindi no banishinje ariko gusa zose ako denominator kome ni cyaha ngaho umbwire Yesu aje wakoze icyaha akugizugikora cyangwa kugiza ukibonaho woje ugira amasamwe yo kuja mu juru n'andi kutaja mu juru utubwire worimbuka ufite ubugingo woje mu juru gute nico cyaha nga utubwire cyarunaka ukiguyemo cyangwa uragikoze cyangwa nyine wibona Yesu akaza wewe wakijwe woje mu juru nico cyaha ijuru kakwakira watubwire numara kurasura wandu tuzoganira neza no kandi kindi muza kureba nimba mwigisha ibyo ntumwa zigishaga muzoreba amadini menshi including Islam dukritika muziko zayigisha comportement n'imyitwarire myiza rwose muislamu aragura singomba guhemuka takwiba takurya ideni besa amafaranga arenze umurengera inyungu nyinshi murenze takurya ibiki na biki magambo kibyo takunyaga kandi kumuntu tukice tukibe bintu kibyo iyo nico kenda abaislamu na abanyamategeko ku rwego kandi wende si wageza bakubwira ngo ibyiza byawe n'ibizoba byinshi imirimo igapimwa Imana izakwemera uje mu ijuru ibi bizawe niba byinshi uzarimbuka niko bazabigisha urumva rero n'abantu bemera gutungana kwa muntu nubwo batabikora neza wenda bimwe ya nicyo isilamu yigisha nimba mutabizi abadivantiste bigisha amategeko n'abaprotestanti nubwo bavuga ubuntu bakavanga n'amategeko ariko usanga nabo bari muri ya nzira yo gukiranuka kwa muntu urumva rero idini rya kiyahudi ry'amategeko niyo ryiberaga turutuma barwanyaga izo ntumwa bari bazi ko intumwa zavangiwe ngo twizere gusa umugabo wabambwe seve yumeze gute mwene Mariya ibintu by'ibyo na Yosefu abandi ati si wa Yosefu Yosefu yamushatse hafite inda ibintu nk'ibyo donc bakamukwestioninga ariko nuvuga ngo kubijanye n'ibyo za comportement benshi barabyemera kandi bitangaza by'Imana abayisilamu bazabona ngo kubijanye n'ubuzima kunguka n'ibindi ni Mwenyezi Mungu tu atakujalia umuntu yakira byagenda ate ni Mungu ameponye ibyo barabyemera nabyo bintu uvuga yuko ibimenyetso n'ibitangaza abantu benshi bo byemera n'amadini atandukanye arabyemera mwibuke kuko Yesu yavuze ko bamwe bazaza ababwira ngo sinigeze kubamenya kandi barakoraga mirakoze izo ngizo rero abantu bitangaza bashaka kuzemera nyitwara imiza madini yose hafi yose arayibyigisha ariko hari ikintu abantu bahakana hafi ya bose kubera kuri isilamu n'ayandi kuvuga kuko agakiza kabonerwa muri kristo muri kristo twejejwe twasinze urubanza muri kristo twaramwizeye fini termine urubanza rwa aho hantu abantu bose bazabadawutinga ariko ibindi bakabyemera kandi ibyo bindi bemera ntibinatanga asiransi y'agakiza nta muntu wigisha amategeko ubwira umutima umutera gutinyuka imbere y'Imana ahubwo umwigisha amategeko ahorana umutima umucira urubanza icyo ni kimwe yego yamara yaje no kwigisha agakira abandi urubanza ntaza akira abandi urubanza byahere kuyubwiwe yishyuye urubanza rimara niko yitwa amategeko ngo ni ministry of condemnation aba byajamwe mpora mbabwira ryo mu ba Korinto ba kabiri gatatu no kuri karindwi muze kwasoma kugeza ku murongo wa 15 ni ministry of condemnation and death donc ikira abantu rubanza no ku donc no ku nurufu eya amategeko ayo ngayo urumva rero
cyo kutubuzwaza umukristo ngo se woja mu jutsi sino reka kuberika afite umutima umushiro rubanza niwo mutima mu mategeko nyine ariko mwibuke muri Kristo ko birivuga ngo muri we niho duherwa ubushize bw'amanga bwo kwegera Imana muri we niho duherwa ubushize bw'ubwoba Abaefeso 3:12 mwibuke ni kuko Petero yavuze ko amazi ngo n'ubuni yakidukirisha kimenyetso cy'igishushanyo cyangwa se mu gishushanyo kidukirisha urupfu rwa Yesu ariko ngeze muri uwo rwandiko avuga urupfu rwa Yesu avuga kuko ngo ariho duhabwa umutima wo kutishyura urubanza ya rwandiko rwa Petero wenda noze kuba basakire n'itoza ariko yarimo avuga ijuru y'umubatizo w'amazi avuga ko ari igishushanyo kidukirisha kuzuka kwa Yesu rero umutima mbese kutishyura urubanza ninazo zanditse mu gitabo cy'Abaheburayo none mu chapitre 10 ngo dufite ubushize bw'ubwoba bwo kwegera hera hera twege dufite imitima yikuwe kwimenya ikibi uwo mutima tawo ndokuwakura tawo ubonera umutima ukureka kwimenya ikibi kese muri Kristo Yesu nyine kumenya wakubabari naho ubundi ntahandi byofu naho ubundi abantu bagendana inkovu z'ibyaha kuko yes kuko batakize nyine tibakirizo mabazi ziteka bahawe baracyariza outing bagahura ni kudakira inkovu ubundi ni haramu baragize ariko yamara igasigara kandi barakize abantu benshi barababariwe naba Kristo ariko bahora na masinye donc ntibakize kubereke no kwa kutakira ubuntu bw'Imana barabyize barigishwe yego hanyuma baravangira zanyigisho z'inzozi zibatera izo nkovu urumva rero bene data urebye rero ntawusaba imbabazi uri shuwa umutima w'amategeko uri shuwa 100% ngo Yesu yuza nogenda kubereke ni curema nyine oro sibyo rero hari Timoteo umva rero ni byo Paul yari marwanye kwigisha abantu kutigisha ukundi another doctrine ibyo yari mababwira ibyo bivangira abantu nibyo nta kindi cyarimo kivugwa korwa abaheburayo rwandike abaheburayo ishe cya 9 ahere ku murongo wa 20 ageze ku murongo wa 22 na kabiri kuva 12:12 yego kuko muri iryo joro zanyira mu gihugu cya Egiputa kica abana b'imfura bose bo mu gihugu cya Egiputa imfura z'abantu n'uburiza bw'amatungo n'imana z'abanyegiputa zose zasohoza amategeko amateka zishiriyeho ndi uwiteka ana amen hari wabonye muheburayo kangahe 9 uhere kuri 20:22 arababwira ati aya niyo maraso y'isezerano imana yabategekeye nukihema n'ibintu byose barikoreshagamo nabyo abimizagiraho amaraso kuko ukurikije amategeko ibintu hafi ya byose byezwa n'amaraso kandi amaraso atavuye ntihabaho kubabara ibyaha amen haleluya ndanezerewe muri uyu mugoroba kubona abantu benshi nzi kandi bakomeje kuba mu buzima Imana ibaho umugisha sintinda ngiye kuvuga ku kamaro k'amaraso ya Yesu rwose Imana ifashe ndeke gutinda kugira ngo n'abandi bakore ibintu nibashije iryo jambo ry'amaraso ya Yesu ngira umugisha wo gusoma Bibiliya tekereza ukuntu Imana yahisemo gucunguza abantu amaraso n'umubiri hari ijambo mu kigiriki bazabita ngo ni kenosis ni ukwicuranura kenosis ni ukwicuranura cyangwa se abaririmbyi babivuze neza ngo warirekuye kurya bavuze kenosis wakoze kenosis Imana yagize umubiri udafitanye isano n'uwada igira amaraso adafitanye isano na ya Adamu kugira ngo ashobore icyo Adamu yakoze afite ayandi maraso n'uwundi mubiri Bwana sifu reka nihu Abayisraeli
Imana yarababwiye ngo ngiye kubacungura mu gize imyaka 430 mu Egiputa. Ngiye kubakura muri systeme yo mu Egiputa. Ngiye kubakura mu myumvire yo mu Egiputa. Ngiye kubakura mu buretwa bwo mu Egiputa. Ariko murakora ibintu bine. Bwana sifa. Amen. Ijambo rya mbere muje mubaza. Mwicare mudatekereza Egiputa mundekereza. Kabi mubagu mwana unta ni mumara kuba gata muji nyama muhagaza pasa kanu kuhagarara ukava mu myumvire eje wana sisi muri ya muhagaza ikani nyama zokeje zisuri mibabaro yake ikiri muzana maraso muyasige kuko manizo zama ari ya maraso asobanura ibintu bitatu asobanura ko ari urukingo rw'urupfu kubera ko abantu marayika w'umurimbuzi ntabwo azanyura ku bayisirayeli kuko hari amategeko y'amaraso hari asobanura urukingo rw'urupfu cyo ni kimwe cya kabiri Bwana sifiwe. Amen. Bwana sifiwe. Amen. Imbere murambaho. Nitaka tuko mushaka murambaho. Icyaga tatamunye giputa bari abasirikare bose babanyegiputa. Bakuraga babatoteza ndabatera kwibagirwa guhoraho kibamenye ko muri mu gihugu muri Egiputa. Neman suwahe. Amen. Ishani mibani lewa ugila ngomuli pasaka imbuka tizi zongo soma mkufa ka ishtu minani kura wakani ugila ugila ngomuli tizi zongo buke kandi mbuka zongo egiputa zage zazimu kandi hari hawa indi unishi imani lewa ngo zazimu zazimu wagiza kumoka kwa kubafa abani muli pasaka kwa zambo kwa kwa nini wana sifiwe ya kangalika mara sifiwe ndalwa kutini ubundi mu busanzwe amaraso akora ibintu byinshi uko imyemere y'umuntu imeze niko no mu mwuka bimeze reka mbabwire ikintu amaraso azakora ku mubiri hano hari abakiganza icya mbere niyo azajyana oxygene mu mubiri nta mwuka w'umuntu wogera utajyanywe n'amaraso kandi amaraso atari n'umwuka ntuhabe hataforume hagatuko haremwe umuntu akabajona ikindi umuntu agaparangana umuntu akagira iserere kubera ko yabuze ibintu bibiri bikomeye by'ingenzi yabuze amaraso yabuze n'umwuka imyubakire y'ubwo buryo iyo amaraso ya Yesu yageze mu mubiri amen n'Imana ishoboye haleluya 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 atuma uba muzima mu mitekerereze iyo umuntu aza gupfa apfa mu bugingo iyo umuntu aza gukira agakira mu bugingo amaraso iyo yakugezemo arabanza agakora isuku mu bugingo ukagira imyumvire mizima iyo umuntu adafite pasaka n'imfuzi y'imyumvire uzi kuba imfuzi y'imyumvire rero uwo muntu aragoye niyo Imana ishoboye ese uko turi kumwe bwana sifiwe igishushanyo kimwe aho amaraso yageze areza kandi akazana n'umwuka wa Yesu uwo muntu aba muzima mu kugenda mu kuvuga mu gukora kubera ko arimo amaraso uzorebe iyo umuntu yashize amaraso famiye zazihaguka ibitaro bigahaguka bashaka uburyo nimba atayafite kuko amaraso aba mu bintu bitatu aba mu bugingo n'ubuzima n'umwuka icya kabiri niyo avazana intungamubiri mu mubiri kugira ngo umubiri ukure nta mubiri wokura amaraso adakora transporo yo kujyana irasiyo mu mubiri kugira ngo umuntu abe muzima akure abe umuntu muzima igituma abantu bari mu kuzingama mu mwuka nta maraso yabagezemo ngo bajye intungamubiri y'ijambo ry'Imana hari umuntu uri kuvuga ngo maneno ya Mungu ni kwetu chakula na dawa ya roho alafu ngo ni nguvu ya kusaidia mu Kristo katika safari Bwana sisi igituma abantu batari gukunda kurya ijambo ry'Imana bibiri ngo abantu biperoya
barutaga abantu b'Itesalonike ngo kuko bakundaga gusukumbura ibyanditswe ngo bumve icyo bivuga. Ese ko turi kumwe? Icyagatatu aya maraso asanzwe agatuma umuntu aregera umuntu umuntu akagira urugero rukwiri kaje kubushuwe bwo hejuru ngo atakaze kirimi agira imivuduko. Icyiza cy'aya maraso rero ya Yesu aza gushyira ku rugero rwiza ugatekereza neza ukavuga neza kugorora w'imana ushobora kugeza. Pawulo aravuze ngo isatumye Imana itanga impano ngo ni ukugira ngo abera batunganirizwe rwose gukora umurimo wo kugabura iby'Imana nibarangiza bature ngo bagere ku kigero cy'igihagararo mureke twadukura tugere ku kigero cy'igihagararo cya Kristo. Umugabo wa Yesu bamufata Bibiliya iravuga ngo bamufashe mu gitondo bukeye ku wa gatanu guhera saa kumi n'ebyiri kugeza saa mbiri n'igice. Yesu yari aciye mu nkiko zitandatu iz'amadini zitatu iza leta zitatu kandi bari birengagije amategeko 42 muri icyo gitondo kugira ngo Yesu yihuta bamuhe vuba abayuda baje mu kazi kabo Yesu yapfuye. Tugira gutya bwana sisiwe Bibiliya iravuga ngo Yesu bamufashe sintinda baramukubita. Ngiye kuvuga ibintu bike z'akamaro k'aya maraso ni maramisha. Umunsi bafata Yesu wa mbere bafashe ikamba ry'amahwa, amahwa yari avuye mu butaka ngo bari mushinda hano amaraso ava mu mahwa no mu butaka. Kubera umunsi Adamu acumura Imana yaramubwiye ngo ubutaka buravuwe ku bwawe, noneho amaraso Yesu ngo aje kuva ubutaka bubanza kumva amaraso kugira ngo reka mabwire hanze y'ubutaka umuntu ntaba hanze y'umuntu ubutaka ntagashira. Ni ibintu twamatanye nazo utagomba gukwete ntushaka gushakisha ubutaka kuko uri ku butaka ibyurya biva mu butaka ibigutera amagonjwa biva mu butaka ibigukiza nazo biba mu butaka niyo urangije ivuwa yaje yo mu isi bagushyira mu butaka ukunda ubutaka utaraba uko ushakishe muri paraseli nibwo bizize bimashuba hino amaraso aravumura turi ku butaka bwavumura icyo bituma tuba duhinga tukeza korora bigakunda twaryama bigakunda twubaka insengero ku butaka nta handi hantu ubona ubukiriro ni ku butaka. Icyo kiratambuka Yesu ngo baramuzana ava amaraso ingingo zose reka mvuge akamaro gakeya n'icyari cya mbere amaraso ya Yesu yaratubabaye imbabazi ni ukugarura umuntu mu mwimerere yatakaje imbabazi ni ukugusubiza muri identite yuzuye. Ikibazo abantu bari kukugira bari kukwibeshya ntibamenye identite yawe kubw'amaraso ya Yesu twongere kugira identite yuzuye y'Imana kandi imbaraga za identite zitugeza ku butsinzi. Identite ni uwuri we iyo wanze kuba wowe ugashaka kuba undi ni ukuvanga uri mu mushinga wo gutsinda. Haleluya, haleluya. Twarababariwe kandi ibibi by'iteka byose. Icya kabiri amaraso ya Yesu n'umubiri we byabaye impongano. Ese impongano ni impongano bisobanura gucecekesha ubusabe bw'amategeko ku buzima bwacu imbere y'Imana. Ariko muza gutekereza amategeko sisiteme y'ibintu bigaragara sisiteme y'igicucu cy'ibizi. Bibiliya iravuga ngo amaraso ya Yesu yanyuze Imana aba impongano icecekesha ubusabe bw'amategeko ku buzima bwacu imbere y'Imana. Kubera iyo mpongano noneho tuba turi abantu buzuye bafite identite yuzuye imbere y'Imana. Ikindi aya maraso yatumye tubona ubugingo buhoraho. Reka mbabwire ubugingo hari ubugingo bita biyosi hakaba uwo bita ngo ni psiki imitekerereze hakaba n'ubundi bita ngo ni zowe.
ubugingo za bukenya bwamo timukaza mugira ngo ha bukenya bwamo ubugingo oya oya utwe tuwoma amen kunda kubivuka bwana sifiwe amen ndo jamwe nukuri kw'Imana tuzojeje Yohana yabonye abantu benshi mu tatabasha kuba ngo bavuye mu moko n'indimi n'imiryango ngo bejejwe mu maraso ya Yesu kwabonye ubugingo budapfa ubugingo ntibuzapfa reka mbabwire iki kintu gituma abantu bazabumva ko bokenyuka abantu bakumva bawubonye kuruta kuba uwiteka byose buriya ni kamere iba yasuye ubugingo ikabutera inkunga yo gutekereza ibitari byo Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Amen. Iyo mpamvu ubugingo buba mu maraso. Iyo tuvuga ngo Yesu yatanze amaraso, yatanze ubuzima. Ubugingo buhunga ubundi bugingo. Kose twaza. Haleluya. Haleluya. Ikindi amaraso ya Yesu niyo yatugize abagore. Turi abagore ba Yesu. Oye numukwe numukwe se murabizi turabageni kandi mugena zayinkenga munyunze hano umugeni ntaza ntazavugavuga ntaza genda yiruka atari umugeni umugeni azagera gaza kwitwari uburyo bwose bushoboka kugira ngo atagaho turi umugeni kubera maraso yatuguza maraso itorero kujya itorero ni rya Yesu ntabwo ari umu kirigira imitwe ibiri n'uwo ushaka kuza n'undi mutwe ntiwomera ni rya Yesu abandi bose ni umuntu naratangaye bibiliya iravuga ngo kubera amaraso ya Yesu turi umugeni wa Kristo ngiye gusoza ikindi amaraso ya Yesu hari ikintu yadukoreye gikomeye uburenganzira Satani yari adufiteho bwose bwararangiye tabura inga za satana kitugira nyabuna mwa bakristo ubutumwa muza mugumva muza murya Dawidi umuntu mwa b'Imana ngo zoza ndyamanize guri Imana yari yamubwiye ngo usinzirie nta yindi mitekerezo ugira ngo utekereze ngo se aba bandi boza gute iyo umuntu yasinzirie ibitose biza bize forma anga yakatanga abandi iyo wasinzirie tuburi tayari mu bintu bimwe byivita zo kurwana kuba watari mu murongo bamwe bagapfunya abandi bakagona abandi bagatigonda ibitosi ni igihumbe bisa biza ngoro musume Dawidi bwana sifiwe mana namubwira ngo iyo sinzi bwana sifiwe sinzi remera kubirengera ngira ikurinda ndira no Dawidi na imana yawe uyu sinzi igicagi tagifite ubwenge wabaye de forme umuntu n'ubusingisi njewe nzaza kakurinda umutekano Dawidi aravuga ati se nuko biza bigenda okay ubwo ubwaho ngiye kuza ndyama niziguye sinzi kugeneza tuka ikibazo warasifi amaraso ya Yesu haleluya haleluya eka soza kuri ijambo ikindi abantu bashobora gukata ya satani muri iki kandi bigezweho amaraso ya Yesu ni ukuri kw'Imana yaguhaye udahangarwa mu buryo satani atakuderanja hari ubwo atagize se uyu mwaka wari kutakuze ngo ugeragezwe ariko ntibizokunda kubera amaraso ya Yesu kubera niba rwara urukingo rw'urupfu ku bayisraheli ku maraso y'ibitungo kanswa amaraso y'umwana w'intama w'Imana kristi nyabantu ngo bafite ibigendesho ntibashake babigire ufite umushinga w'ibigendesho turarinzwe kuzogeza umunsi Yesu azagaruka ntacyo tuzaba kubera ko amaraso ya Yesu yaturinze satani nta burenganzira atugeho reka soze mbabwira ikindi amaraso ya Yesu azasana ndagikunda mwansaba hebrao yaravuze ngo twebwe ntitwegereye wa musozi w'akagori
no kukubita kwinkuba no gucumba ku munsi ngo abawegereye bagatinya gutongera ngo twegere ngo twegereye umusozi w'Imana Yerusalemu yo mwiza ngo twegereye itorero ry'Imana bishwe banditse mu gitabo cy'ubugingo ngo twegereye n'iteraniro ry'abamalayika batabarika ngo twegereye na Yesu muhuza w'isezerano rishya ngo twegereye n'amaraso avuga ibyiza kuti byabe Some of the other people. No, no, yes, wamara gupfa ntibamushira mu mworero kubera pirasari yanditse ngo uyu ni mfalme wa Bayahudi aba bandi bakamubwira bati nyawo nawe ukagira imana we kubera iyo nyandiko turebe ko duhari gushimira pirasari wabwira ngo imeandikwa ibyanditswe yavusa umwami I'm not going to be able to do this. Nawe mumumpeze Yesu ni wa mbere watiri ibintu byinshi yagiye atira cyane ariko agatirura adatawe mu ijuru n'imanje barabeshya niwe muntu muri ino si watirinda hari umuntu wari watira itumbu Yesu wenyine yatirinda ya Mariya hari umuntu wari watirinda muzi mbere abantu batatira ibindi bintu ariko gutirinda zaba inda itumbu ugatirinda ya bana Yes, now I'm a man. You're not going to be able to do it.
reka soze babira ngo aya maraso niyo yatugize yatumye turi igisekuruza kimwe yatumye turi igisekuruza kimwe unda pa yaravuze ati hari umuntu uzombara akurikije ibintu by'ibizazi kandi yarabye ariko aravuga ngo amaraso ya Yesu yaratuzanye atubwira umuntu dusangiye amaraso ya Yesu dusangiye umwami umwe kuri uru ruzaro rumwe rusangiye amaraso bishaka kuvuga imivumo y'ibisekuruza Yesu yarayikase ngo arangiza tuzana muri we Adamu wa nyuma kugira ngo tuzaraganwe na uteka reka mbabwire kubwo amaraso ya Yesu tuzaja mu ijuru hano kasenga amma umutima irushe inzira ikaramba maze ngacogozwa na byo nzanibuka umunsi mwiza uzaza kuri twe tuzaruhuka iteka yose umutimirushe inzira ikaramba maze ngacogozwa na byo nzanibuka umunsi mwiza umunsi w'Imana umunsi Yesu azaga kuhura na byo Yeah.
Contretan. Malize mwendo salama. Wana niongoze, malize mwendo salama. Malise mwendo salama. Wana niongoze. Malise mwendo salama. Wana niongoze. Wana niongoze. Malise mwendo salama. Wana niongoze. Malise mwendo salama. Wana niongoze. Wana niongoze, malize mwendo salama. Wana niongoze, malize mwendo salama. Wana niongoze, malize mwendo salama. Do it!
Hey! Tala! Benia Azolo!